twongiye kubaha ikaze. Aya makuru reka tuyahere makuru ajyanye na diplomasi, aho inararibonye muri politiki mpuzamahanga zisanga icyerekezo gishya cyo kubakira umubano w'u Rwanda n'u Bufaransa ku mateka bifitanye ari inyungu ku iterambere ry'ibihugu byombi, nk'uko tubibwirwa na Jean Damascene Manishimwe mu nkuru yafatanyije na Eugene Ndayisaba. Kuva u Rwanda rubona ubwigenge mu mwaka w'1962, Ubufaransa buri mu bihugu byahise bitangira ubutwererane n'u Rwanda mu nzego zitandukanye za gisivili na gisirikare. Amasezerano yagendaga avugururwa n'ubutwererane burushaho kwaguka kugera ndetse no mu mwaka w'1994 ubwo habaga Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubufaransa bwagizemo uruhare nk'uko bigaragazwa na raporo zitandukanye. Nyuma y'aho ingabo zari za FPR Inkotanyi zihagarikiye Jenoside, hagashyirwaho ubuyobozi bushya, umubano w'u Rwanda n'u Bufaransa warakonje bijyana ndetse n'aho ibihugu byombi bicana umubano mu Gushyingo 2026. Ese ibihugu bicanye umubano bigira izihe ngaruka ku buzima bw'igihugu? Ibikorwa byinshi byariho by'ubutwererane akenshi birahagarara, noneho ndetse no mu rwego mpuzamahanga ibyo bihugu kuba bitagifite umubano usanzwe no mu rwego mpuzamahanga biteramo ubukonje muri uwo mubano, ku buryo nabyo bishobora kugira ingaruka no mu rwego rw'imiryango mpuzamahanga. Guhera muri 2009, ibihugu by'u Rwanda n'u Bufaransa byiyemeje gusubukura umubano, maze uwari perezida w'u Bufaransa Nicolas Sarkozy agira uruzinduko mu Rwanda muri Gashyantare 2010. Mu mwaka wakurikiyeho wa 2011, perezida w'u Rwanda Paul Kagame nawe yagira uruzinduko mu Bufaransa, kimwe no muri Gicurasi 2018. Ku buyobozi bwa perezida Emmanuel Macron warushijeho kugaragaza ubushake mu kunoza umubano n'u Rwanda, perezida Macron yagaragaje ko igihe kigeze ngo ibihugu byombi bifate icyerekezo gishya. Nous avons décidé avec le président Kagame de travailler ensemble de manière pragmatique. Nemeranyije na perezida Kagame ko twakorana mu buryo bufatika ku ngingo zireba inyungu z'ibihugu byacu byombi kandi ni nyinshi. Ibyo ntibivuze ko twirengagiza ibibazo byo mu bihe byahise n'ingorane zabaye mu butwererane bwacu. Ubushake dufite ni ukurenga izo ngorane tugashyira imbere hazaza h'abakiri bato tugomba gufatanya kubaka. Nyuma yaho muri 2019, perezida w'u Bufaransa Emmanuel Macron yashyizeho komisiyo yo gucukumbura uruhare rw'u Bufaransa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Iyo komisiyo yashyize ahagaragara raporo yayo tariki 26 Werurwe 2021. Avuga kuri iyo raporo, ubwo hatangizwaga ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko ari intambwe y'ingenzi mu mibanire y'ibihugu by'u Rwanda n'u Bufaransa. We welcome this report because it marks an important step toward a common understanding of what took place. Twakiriye neza raporo kuko ari intambwe y'ingenzi iganisha kukumva kimwe ibyabaye. Iranagaragaza kandi impinduka n'ubushake bw'abayobozi b'u Bufaransa wo gutera imbere tugana ku myumvire imwe y'ibyabaye, kandi tubyakiriye neza, ni ikintu cyiza. To move forward with a good understanding of what happened, and we welcome this. It's a good thing. Ambasaderi Joseph Nsengimana avuga ko imibanire myiza hagati y'u Rwanda n'u Bufaransa iri mu nyungu z'ibihugu byombi, kuko nta gihugu na kimwe cyihaza muri byose. Ni igihugu gikomeye gishobora gukenera igihugu kidafite ubushobozi nk'icyo gikomeye. Mu ruhando mpuzamahanga hari aho buri gihugu kiba gifite ijwi. Icyo gihe rero iyo ibihugu byumvikana, iryo jwi rigira akamaro. N'imishinga n'ibyo nakubwiye, igihugu gifite icyo gikeneye n'ibikindi gishobora kugifasha, ari mu rwego rw'imari, ari mu rwego mpuzamahanga, ni mu nzego zose. Ubutwererane bushingiye ku cyerekezo gishya bwatumye hari imishinga y'iterambere itangira hagati y'u Rwanda n'u Bufaransa, harimo nk'amasezerano y'inkunga ya miliyari hafi 46 z'amafaranga y'u Rwanda yashyizweho umukono kuwa 30/2022 mu rwego rwo gufasha u Rwanda guhangana n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Inguzanyo ya miliyoni 40 z'amayero akaba ari inguzanyo inyuzwa mu ngengo y'imari ya Leta, igakoreshwa mu gushyira mu bikorwa gahunda ya Leta yo guhangana n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Nk'uko mubyuka rero, gahunda ni ngari cyane, irimo ibikorwa bijyanye no gufasha
abaturage bagizweho ingaruka n'icyorezo ndetse no gufasha abatishoboye muri rusange harimo gahunda zo kuzamura ubuhinzi mu rwego rwo kwihaza harimo gahunda z'uburezi harimo ndetse na gahunda yo gushyigikira abikorera bagizweho ingaruka kuri Akanivires Machel umwe mu bakorera ubushake boherejwe n'umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa gufasha kwigisha igifaransa mu Rwanda ngo umubano mwiza hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa uzagira inyungu nyinshi kandi mu nzego zose La France par exemple regorge d'assez grandes sociétés qui sont prêtes à investir un peu partout dans le monde. Ubufaransa bugira amasosiyete akomeye usanga ahora yiteguye gushora imari hose ku isi bikumvikana rero ku mubano ubaye mwiza amasosiyete y'Abafaransa y'Abanyaburayi ashobora gushora imari mu Rwanda bikaba byakwihutisha iterambere mu nzego nyinshi. Nk'urugero hari amasosiyete manini y'abanyamahoteli nka Novoteri, Ibisi n'andi ashora imari hose ashobora rero kuza gukorera hano cyane ku Rwanda ari igihugu kibereye cyane ubukerarugendo nyuma y'uko umubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa utangiye guhabwa icyerekezo gishya cyo gushingira ku kuri kw'amateka ibihugu byombi bihuriyeho Ubufaransa bwagiye mu bihugu byashyigikiye kandidatire ya Madame Louise Mushikiwabo ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF magamba himye Jean Thomas Imanishimwe televiziyo y'u Rwanda ikigali ni televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira tukaba yamakuru tuyakomereje muri Centrafrica ishoramari itsinda ry'abashoramari bo mu Rwanda riyobowe na president w'urugaga rw'abikorera Robert Bafakurera bahuye na president wa Centrafrica Faustin Arkanje Touadera wabijeje ufatanye mu bikorwa by'ishoramari bazakorera muri iki gihugu ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa PSF Ruzibiza Stephen Ruzibiza muratwumva neza mwiriwe mute Centrafrica mwageze amahoro mwiriwe neza yego Centrafrica twageze amahoro tumeze neza nta kibazo abanyarwanda twahasanze ndetse n'abantu bo muri leta ya Centrafrica batwakire neza babakire neza ariko by'umwihariko mwana huye n'umukuru w'igihugu cya Central Africa ese ibiganiro mwagiranye nawe byagarutse kuzihe ngingo mu buryo wenda buvunaguye murakoze nanone mu buryo buvunaguye uyu munsi mu masaha sita y'intwari cyangwa arizo saa saba zo mu Rwanda twahuye na Perezida wa Repubulika His Excellency Faustin mu byo twaganiriye twashimangiraga ibyo abaperezida bombi bari baraganiriye mu buryo bwo koherezanya ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi ari perezida wacu wa Repubulika His Excellency Paul Kagame ndetse na Faustin ariko mu byo yasubiyeho cyane yavuze yuko ari we wari warasabye perezida mugenzi we kugira ngo abashoramari bo mu Rwanda baze muri Centrafrica bahateze imbere mu buryo bw'ubucuruzi ndetse bashobore no gusigira abaturage bahabwa ubucuruzi ubumenyi mu buryo bw'ubucuruzi yatwijeje rero yuko ibikenewe byose mu buryo bwo guteza ubucuruzi imbere muri iki gihugu azabikora ndetse akaba yashimangiye yuko abayobozi be agiye kubashyiraho igitutu kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo yasezeranije perezida mugenzi we isaha iyo ari yose dukeneye business incentives cyangwa ubufasha ubwo aribwo bwose bwakorohereza abanyarwanda gucuruza yuko azabidukorera hanyuma wenda bijyanye n'imiterere y'icyo gihugu ese mwamaze kubona cyangwa mwaramaze kwiga ku mahirwe y'ishoramari mwashora muri icyo gihugu ni mu bihe bice mubona cyane cyane mwashoramo n'iminsi muzahamara muri icyo gihugu ndetse n'ibindi bikorwa bizakurikira byabanjirijwe n'ibyo mwakoze uyu munsi mwaze kudusobanurira umuyobozi mukuru wa PSF Stephen Ruzibiza watubwiraga kubijyanye n'itsinda ry'abashoramari bagiye muri iki gihugu kugira ngo barebere muri rusange ahari amahirwe bashoramo ishoramari umurongo wa telefone wadutengushye nibidukunda turaza gusubira Gloria gira ngo tujye kubijyanye n'isesengura kuyubahirizwa ry'amategeko mu Rwanda nibyo pora abanyamategeko bo mu Rwanda bo baratangaza ko nubwo u Rwanda ruri ku mwanya wa mbere mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba mu kubahiriza amategeko ngo hakiri byinshi bikwiye kunozwa raporo ngaruka mwaka kwibahirizwa ry'amategeko ya 2020 yashyize u Rwanda ku mwanya wa mbere muri aka karere ruherereye mu Kwizera John Patrick iyi raporo izwi nka World Justice Project Rule of Law Index yasohotse muri iki cyumweru ikora urutonde hagendewe ku buryo inzego z'ubuyobozi zashyizweho kuba mu gihugu hatarangwa ruswa
guverinoma idaheza uburenganzira bw'ibanze umutekano n'ituze ishyirwa mu ngiro ry'amabwiriza ubutabera ku baturage ndetse n'ubutabera ku banyabyaha ibi byose iyo bishyizwe hamwe nibyo bigaragaza isura y'igihugu mu bijyanye no kubahiriza amategeko muri rusange bamwe baturage bishimira intambwe imaze guterwa mu bijyanye n'iyubahirizwa ry'amategeko ku bijyanye n'ubutabera hari ikintu kimwe gikomeye cyane mu nzego wenda z'abacamanza iyo bagezeho barakwakira neza bo abaturage bafite uburenganzira busesuye kuko ubuyobozi bwegera abaturage umuturage wo mu Rwanda yitabwaho agerageza kwitabwaho ntabwo atereranwa ruswa n'uwayiriye ari umuntu mukuru numva bamufunga ndaryama ndagenda abantu bagifite uburenganzira bwo kugenda masaha runaka twaragendaga ari ukabona nta muntu ukugiriye nabi ukabona dufite amahoro mu 2020 u Rwanda rwazamutse imyanya itatu kuko ku rutonde nkuru rwa 2019 rwari rwaje ku mwanya wa 40 mu bihugu 126 byari byarushyizweho umunyabanga w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda muyize nkunda barashi avuga ko ishyirwaho ry'urugaga rw'abavoka mu Rwanda ari kimwe mu nkingi ikomeye ishimangira iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu inkurugaga ubwarwo rwagiye mu 1977 no kuvuga ngo muri iki gihugu ntabwo twagiraga urugaga rw'abavoka mbere ya genocide yakorewe abatutsi hari abantu bakoraga umwuga w'ubwavoka basaga n'abana bahabwaga uburenganzira na ministri w'ubutabera akabuhuwa ashatse uwo adashatse akabumwambura abo bantu n'abantu batari barize amategeko nk'icyo ni urwego rumwe rufite uruhare rukomeye cyane mu iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ku buryo kuba rudahari ubwabyo yari imbogamizi ikomeye cyane uno munsi urwo rugaga mbabwira rumaze iyo myaka yose ingana no kuva muri 1977 kugeza uno munsi kandi rugira uruhare rukomeye kuko uburenganzira bw'abantu ntibushobora kubahirizwa mu buryo umwe cyangwa ubundi badafite ababunganira mu mategeko ku rundi ruhande umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda Ingabire Marie Immaculée avuga ko nubwo hari byinshi bimaze gukorwa akiri urugendo wa gitifu wa go advisor waranga mimire birirwa bakaruswa abo ntibabamenya mu byukuri buroye bari ba police kuko niyibereka ubushake bwa politique kandi political will bemeza ko ariyo kare nange ndabyemera ko ariyo yonyine ishobora gusubiza bene ibyo bibazo so urumva rero ntibikaje bibatangaza kuko tuba dufite inzego nziza dufite n'amategeko meza cyane nkanavuga ngo kuba twitwa ba mbere mu karere akarere se ko ubundi nyine gahagaze gade kuba twitwa abakabiri muri Afrika Afrika se yonyine ihagaze gute ntibivuza ko twagezayo tujye inzira iracyari ndende nubwo inzego z'ibanze zitungwa agatoki mu kudatanga serivisi inoze Maitre Nkunda barashi muyizi avuga ko izi nzego zagize umumaro ukomeye cyane ubwo icyorezo cya COVID-19 cyageraga mu Rwanda iyi raporo turimo kuvugaho yakoze mu mwaka wa 2020 umwaka wa 2020 ni umwaka wagoye isi mu nzego zose kubera icyorezo cya COVID-19 ariko ngo haye nk'urugero nubwo haba hari icyo kibazo cyo kuvuga wenda ko aba inzego zishobora kuba hari inzego zidakora ibintu mu buryo bukwiye cyangwa se ngo uburenganzira bwa muntu bube bwakubahirizwa ariko mwabonye ko inzego z'ibanze zagize uruhare rukomeye cyane mu kugira ngo abantu babashe kubaho mu buzima bwari bugoye bw'iki cyorezo burimo ufashe nk'urugero inzego z'idecentralize zakoze akazi gakomeye cyane mu bijyanye no kubasha kubaho kw'abantu mu gihe bari muri gahunda ya guma mu rugo nta burenganzira bwa muntu bw'ibanze burenze kuba umuntu yabasha guhabwa icyo abasha gufungura cyangwa se kugaburira umuryango we kuko niho ibintu byose bihera ibihugu cumi ibyaje imbere y'ibindi ni Denmark Norvège Finland Suède Ubuholandi Ubudage Norvège Nouvelle-Zélande Autriche Canada na Estonia Kwizera John Patrick Televiziyo Rwanda I Kigali Televiziyo Rwanda komeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda Paul rika dukomereze amakuru ajyanye n'ibikorwa remezo kubijyanye no gusana ibikorwa remezo byibasiwe n'ibiza nibyo ni majyaruguru y'u Rwanda aho Minisiteri y'ibikorwa remezo ishimiraho imirimo y'isanwa ry'ibiraro byagiciye
Rubagabaga na Satinski mu turere twa Nyabihu na Ngororero igeze ariko igasaba kubibungabunga cyane ko ari pfundo ry'iterambere ndetse n'ubuhahirane bwa buri munsi ku baturage b'intara eshatu zihuriye aho biri kubakwa. Robert Byiringiro adufitiye inkuru irambuye. Imvura y'itumba yo muri 2022 yangije bikomeye ibikorwa remezo birimo ibiraro bya giciye Rubagabaga na Satisti. Mu ruzinduko Minisitiri w'ibikorwa remezo Ambasaderi Gatete Cleva arimo yasuye ibi biraro yishimira aho imirimo yo kubyubaka igeze cyane ko isanwa ryabyo ari isezerano abaturage bahawe n'umukuru w'igihugu. Ubushize imvura yangije ibikorwa byinshi cyane kuri giciye bituma umukuru w'igihugu noneho aza no kuhasura. Icyo gihe yasuye rwa rutindo rwa giciye nirwo twari twaje kureba twatangira Nyamutera aho harakozwe hararangiye hameze neza rugeze ahantu hashimishije kuko foundation zose zararangiye no gukora ari n'uriya mugezi wose barawukoze urabona mwabonye kwa rutunganye meze neza ibisigaye n'ugushyiraho ibyuma uko batwijeje nuko mu kwezi gutaha icyo gihe noneho imodoka zizaba zinyuraho ariko kandi hari urutindo rwa Rubagabaga rwo twari tuje kureba koko uru rutindo rwa Rubagabaga na Satinski izo ntindo zombi zifite akamaro kanini cyane. Ahazwi nka koridori yavunga n'isangano ryoroshya ubuhahirane n'imigenderanire n'uturere twa Gakenye na Musanze mu Majyaruguru, Nyabihu na Ngororero iburengerazuba ndetse na Muhanga mu Majyepfo. Abaturage bo muri utu turere bishimira isanwa ry'ibi biraro n'umuhanda muri rusange. Byongeye kubyutsa ubuhahirane bibaha imirimo ariko kandi biteguye gukora icyo ari cyo cyose cyabisigasira. Twajyaga twambuka hano baduhetse mu mugongo, moto ntibona itambuka, imodoka ntibona itambuka, buri wese uhanyuze bakamuheka mu mugongo, rimwe bakagutamo ukaroha mukagira nk'epfiriya, ibintu wabinyuza mu byikorewe uvuye guhaha bikagenda. None ubu rwose ikiraro turi kugenda neza nta kibazo. Umusaruro twiteguye kubibyaza, tugiye kugikoresha neza iki kiraro. Tukibungabunge ku bwacu kwebwe n'amamama twajyaga kubyara hara ku bitaro byashyira bikatugora ikiraro cyaracitse ariko turashima Perezida wa Repubulika waduhaye gukora hano kuri iki kiraro cya Nyabihu twiteje imbere twabashije kugira imirimo tubona mituweli twishyira muri ejo heza. Ibikorwa remezo by'imihanda bitwara ingengo y'imari nini kandi nanone byihutisha izamuka ry'ubukungu bw'igihugu. Minisitiri Gatete avuga ko agaciro uyu muhanda ufite ariko katumye ikorwa ryawo ryihutishwa. Asaba abatuye tuturere kubungabunga ibi bikorwa remezo kugira ngo bizababere imbarutso y'iterambere. Ari uyu muhanda twavugaga ari n'ibi biraro mu by'ukuri urumva byatanzwe n'umukuru w'igihugu. Ibi bitanzwe n'umukuru w'igihugu mu by'ukuri abiha abaturage kugira ngo bagire akamaro nabo bagomba kugira inshingano yo kugira ngo babibungabunge. Kugira ngo ntihagire icyangirika bahari bamenye ko ari bo bikorerwa. Nawe ubwabo babibyaza umusaruro kandi babirinde buri muntu wese ushobora kuba yabyangiza. Icyo rero nicyo twasabaga abaturage yo kugira ngo bakomeze babibungabunge ntihagire ibiraro byongera kwangirika byaratwaye amafaranga menshi. Ikiraro cya Rubagabaga na Satisiki gihuza uturere twa Nyabihu na Ngororero na Muhanga byuzuye bitwaye miliyari zirenga 14 naho giciye zarangira kubakwa muri Gicurasi itwaye asaga miliyoni 247. Ibindi bikorwa remezo byasuwe na Minisitiri Gatete n'umuhanda Mukamira Ngororero nawo washegishwe n'ibiza biheruka. Yasuye kandi n'umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi muri Musanze ukaba uzatuzwamo imiryango 144. Robert Byiringiro, Televiziyo y'u Rwanda. Arakoze mugenzi wacu Robert Byiringiro. Ngira ngo Gloria duhindure ingingo tujye ku makuru ajyanye n'icyorezo cya COVID-19. Nibyo Paul, mu gihe u Rwanda rukomeje kurwanya icyorezo cya COVID-19, abakora mu mujyi wa Kigali baravuga ko bakomeje kubahiriza ingamba zose zashyizweho mu kurinda abaturage nubwo bamwe muri bo bamaze gukingirwa. Hagati aho kandi abahanga mu kurwanya ibyorezo ku isi bemeza ko inkingo zirushaho kugira umumaro iyo abantu bose bakomeje kubahiriza n'izindi ngamba zisanzweho. Serge Ntore. Mu isoko rya Nyarugenge mu mujyi wa Kigali abantu bakomeje imirimo yabo isanzwe ari nako abakorera bushake b'urubyiruko babashishikariza kubahiriza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ugeranyije kureba mu by'ukuri abaturage mu gihe cya COVID bamaze kubakingira bamaze kubona yuko COVID ari icyorezo cyugarije isi ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Aho usanga nyuma yuko bamaze kubakingira ingamba barazubahiriza, aho usanga mbere yo kwinjira mu isoko baranza gukaraba n'amazi meza n'isabune
bari abacuruzi usanga bakora mu shift ku buryo wakoze uyu munsi ejo rasiba akazaga kurundi utarakoze uyu munsi ku buryo ingamba usanga bazubahiriza bakabyumva neza nta kibazo gusa ntibabura guhura n'imbogamizi mu kazi kabo imbogamizi zimwe na zimwe zishobora kuboneka ariko nazo zidakomeye cyane niba ngo usanga bagikora ku jisho nubwo twavuga ngo 95% barabyubahiriza ariko hari abandi usanga bagikora ku jisho basanga maske yamanutse ugasanga yakubonye nubwo yibuka kuyizamura neza nk'uko bikwiriye iyo ni imbogamizi tubona abandi barajyashaka gusanga yashatse gukaraba amazi yonyine adakishize isabune ariko tukamusubiza tukamusaba gukaraba isabune mu gihe gahunda yo gukingira abaturage ikomeje abantu bamaze kumva ko izindi ngamba zo kwirinda zigomba gukomeza kuva gukingira byatangira ariki hari icyizere byatanze n'abantu ubwabo bishyizemo icyizere bakangurira n'abandi kuvuga ngo abantu hari ababyumvaga nabi ariko kugeza nonaha abantu bamaze kubona ko ari ingirakamaro cyane urebye mbere yaho ko abantu bari bafite ubwoba n'iki hari cyahindutse hanyuma gukingira nibyo bifite ingaruka nziza urabona ko n'uburwayi bugenda bugabanyukaho ntabwo ari nka mbere ubwo rero icyizere kirahari kandi abantu kabisa barakangutse kabisa barakangukiye ku kwikingiza nanjye narikingije sigaje urukingo rwa kabiri nta kibazo pe ubushakashatsi bwakozwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umwaka ushize bugatangazwa mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka bugaragaza ko gukingira abaturage bigabanya ibyago byo kwandura COVID-19 mu buryo bugaragara kugera ku kigero cya 50% ndetse ibi bikagaragara cyane mu bantu bakuze ari nabo COVID ikunze guhitana byanagaragaye kandi ko indembe nazo zigabanuka ku kigero cya 65.6% naho abahitanwa nayo bakagabanuka ku kigero cya 69.3% gusa abakoze ubwo bushakashatsi bw'amazi iminsi 300 banemeza ko byagaragaye ko iyo mibare ishoboka ari uko n'izindi ngamba zubahirijwe nazo nubwo u Rwanda rukomeje n'ingamba zo gukingira abaturage warwo ikigaragara nuko izindi ngamba zari zisanzweho nazo ziri gufasha kugabanya umubare w'abantu bandura COVID-19 Serge Ntore Televiziyo y'u Rwanda Kigali Serge Ntore wamubonye akoze cyane Serge Ntore dukomereze mu makuru avugwa kuri COVID nibyo abagore babaganga bakora ahavurirwa COVID-19 bavuga ko mu kazi bakora bishimira gutanga umusanzu wabo bita kubarembejwe n'iki cyorezo nko tubibwirwa na Karine Umutoni Ibitaro by'akarere ka Nyarugenge byakira abarwayi barembye kubera icyorezo cya COVID-19 ubuyobozi bwabyo buvuga ko 70% by'ababikoramo ari abagore Abaforomo b'abagore bita ku barwayi barembye cyane basobanura ko mu ntangiriro bitari byoroshye kumva ko bagiye kwita ku barwayi ba COVID-19. Ku rwanjye ruhande numvaga mfite ubwoba nkumva ntinye rwose rimwe no kuba nataha no mu rugo. Mvuga njye ubwanjye nigiriraga ubwoba nkabugirira umuryango abana vraiment nabanje kuba deranje mu mutwe ariko uko iminsi igendeza ngenda mbimenyera mu kazi tugifite ubwirinzi buhagije ku buryo rwose tuba nta mpungenge dufite z'uko twajyana COVID mu rugo icyo cyita kimara impungenge kigatuma nanaganiriza umuryango nkawubwira uko tuba twifashe cyakora nkakora n'ibishoboka byose kugira ngo ndusheho kubarasira cyangwa kubereka yuko ntazigera mbanduza nubwo bimeze gutya ariko aba bagore bita ku barwayi ba COVID-19 bavuga ko ari kibatera imbaraga zo gukomeza akazi kabo ikintu kimpa imbaraga cyane n'ukubona n'ukuntu umuntu aza arembye hakaza umuntu arembye ubona ameze nabi rimwe na rimwe ukabona rwose ubuzima busa naho burangiye ariko iyo witaye ku muntu w'indembo umeze kuriya ukabonagaruye ubuzima arakize baramusezereye vraiment iyo mbarimo nkabona ukuntu barembye mba numva ngize umutima wo kubafasha mba numva nakwitanga nkakora ibishoboka byose kuko byo baba barembye kandi baba babaye kandi mbona ko bankeneye by'umwihariko kuko mba mpari nk'umunasi kandi nkaba mpari nk'umurwaza byose ngomba kubikora iyo mbabonye
mpita numva umutima w'ubu muntu baye uganje muri njyewe kandi numva ndushijeho kugira imbaraga n'ubutwari bwo kurushaho gufasha abatugana yaba bakorera kuri ibi bitaro by'akarere ka Nyarugenge ndetse n'ahandi nko ku bitaro bya Kabgayi ahavurirwa abarwayi ba COVID-19 bahamya ko kwita ku barwayi bitababuza kuzuza izindi nshingano baba bafite mu miryango yabo iyo ugiye kubitaho uragenda ugakaraba ukidezinfekta hari imyambaro yaho ari nino yinambaye ukiriranwa nabo ukabaha imiti nk'uko bikwiriye uko abo mu muryango ntibanyishisha narabasobanuriye ingende mbona nta kintu byahungabanyijeho ku myitwarire yo mu rugo ndetse umuryango n'ibitaro gusa ari bamwe mu baganga b'abagore bakoraga mu bijyanye no kuvura COVID-19 banduye iki cyorezo ntago nakororaga nta n'ikindi kimenyetso nari mfite gusa numvaga umubiri wanjye ushyushye ariko nkagira ngo n'ubushyuhe busanzwe rero nibwo nipimishije basanga ari COVID ngabanye numva naniwe kubyakira ntangira kubona n'ibimenyetso ntangira kugira ibicurane ntangira guhumeka nabi nshima Imana cyane kubona narabashije gusubira mu kazi bamwe mu barwaye COVID-19 bakayikira abafite ababo bayirwaye ndetse n'abaturage muri rusange bashima umusanzu utangwa n'abagore bakora havurirwa COVID-19 mu Rwanda bafatanije n'abagabo akazi kabo nk'agaciro gakomeye kuko n'ubwitange bukomeye akazi bakora karimo risike yo kuba nabo bahaburira ubuzima no kwitanga bikomeye mbega ni ugufasha igihugu ni ukwitangira igihugu narakororaga cyane numva noneho uko wagukorora nkumva ndabura n'umwuka nyuma umwuka nza kuvaho ntangira kugenda afata imbaraga bitewe n'uko nari nitaweho n'abaganga ku munsi wa 20 ndi mu bitaro nibwo babonye ko virusi yabashije nabashije kuyihashya bitewe n'uko nari nitaweho n'abaganga agezeyo bamupimye rero basanga ni COVID ubwo nyine baramuvuye bamuha imiti yarakize ni muzima asubiye no ku kazi ni abaganga baritanze uburyo bwose buhagije Habumuremyi Jean Baptiste uyobora ikigo nderabuzima cya Gatenga mu karere ka Kicukiro kitaga ku barwayi ba COVID-19 ariko kuri ubu kikaba cyarongeye kwakira abarwayi izindi ndwara avuga ko abagore ari bamwe mu bakoze akazi gakomeye mu kwita ku barwayi baganaga iki kigo nderabuzima akazi kari kenshi ambulance zizana abarwayi tubashyira tubitaho nk'urugero wenda ngendeye nko ku mibare abaganga twari dufite hano usanga nka 70% y'abaganga twakoreshagamo hano bari igitsina gore kubwo rero numva umusanzu wawo mu kurwanya COVID n'uruhare rukomeye cyane bagize umuyobozi w'ibitaro by'akarere ka Nyarugenge byakira abarembye kubera COVID-19 Dr Deborah Abimana nabashimangira uruhare rukomeye rw'abagore bafatanije n'abagabo mu kwita ku barwayi ba COVID-19 ntabwo ari abagabo gusa ahubwo abagore urumva igice kinini bafashe ni nako n'akazi nako kenshi nabo bakagira mu ruhare ni umuhamagaro kwita ku barwayi umunsi ku wundi tukamenya ibyo bakeneye kandi ikindi tugafatanya n'imiryango yabo kuko urabizi ko hano nta murwaza uhaba ariko nako kazi k'uburwaza nako tukagakora umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC Dr Saban Sanzimana avuga ko ari by'agaciro kubona abagore bari kwisonga mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 muri iki gihe cya COVID-19 abakobwa abagore abari n'abategarugori baritabiriye cyane ndetse ugasanga baranakora n'ibivunanye birenze ukabona ko ni ibikorwa by'ubutwari kuriye ibikorwa byo gupima hano mu mujyi wa Kigali COVID-19 nawe akaba ari umubyeyi ariko ejo inshingano yo gukora kuba ari umubyeyi akaba afite n'iyo kubakora ibikorwa binakomeye ibintu bisaba amasaha menshi umuntu ari mu kazi turawishimira umusanzu batanga Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko ku isi muri rusange abagore bageze 70% byo bakora mu rwego rw'ubuzima uyu muryango uvuga ko muri iyi minsi abo bagore ari bamwe mu bagira uruhare mu kwita ku barwayi ba COVID-19 no kurengera ubuzima bwabo Karine Umutoni I Kigali
Namakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira tukaba dukomereje makuru ajyanye no kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 27. Reka dukomereze muri aya makuru n'ubundi turi mu minsi ijana yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Abarokotse genocide yakorewe abatutsi mu karere ka Bugesera bavuga ko amateka ashaje banyuzemo atabaca intege ahubwo bayavomamo imbaraga zo kwiyubaka no guharanira ko genocide itakongera ukundi. Iradukunda Regis yafatanyije na Byron. Ntarama mu karere ka Bugesera ni hamwe mu hakorewe ubwicanyi ndengakamere mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Mu 1994 uyu musaza numwe mu barokuwe n'ingabo zari za RPA inkotanyi nyuma yuko benshi mu nshuti n'abavandimwe bari bamaze kwicwa bamungiye ni hepfo mu rufunzo ariko bamaze kwica benshi benshi cyane inka z'abatutsi bazirya abatutsi babica abaguye mu rufunzo ntibagira ukuntu bangana n'ubu batashoboye kuboneka ngo dushobore kubazana kuko bitashobokaga cyakora kubw'Imana inkotanyi ziratubohora zadusanze zimwe bamwe bari bakiye mu rufunzo inkotanyi rwe zitubwiye ziti nimuze twatsinze turagenda iyo koloneli bingira niwe tuvanye aha ngaha akabyara agaheka inkotanyi zo kabyara z'agaheka nizo zaturukuye kugeza n'ubu ngubu kwiyubaka kwigira ku mateka no kurwanya abahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi n'ubutumwa bwibanzweho ubwo hibukwaga ibihumbi by'abatutsi biciwe intarama no mu bindi bice by'akarere ka Bugesera. Honorable Jean Darik Gakuba ni umuyobozi mukuru w'umuryango Aimata. Ubutumwa bwa mbere twashaka gutambutsa ngira ngo ni ubureba abagize uyu muryango ubwabo ko nk'uko nabivuze ni urubyiruko icya mbere cyo kwari kugira ngo bifatanye n'abandi banyarwanda muri gahunda yo kwibuka muri iyi minsi ijana basobanukirwe kurushaho n'amateka nubwo ari mabi nubwo ashaririye ariko ku bwanjye ni nk'urukingo kuri bo umwana watojwe kumenya igihugu cye ndetse kuzirikana amateka ya genocide yakorewe abatutsi bimuhesha kuzavamwo umuntu muzima w'ejo hazaza uzarinda igihugu cye ikibi cyose turifuza nanone ko urubyiruko rwacu rwima amatwi abakomeje guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi kuruba ku ruhembe mu kubaka igihugu mu gushimangira ihame ry'ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'ubwiyunge kugira ngo amateka mabi asimbuzwe ameza urubyiruko rwakurikiye umuhango wo kunamira abashyinguye mu rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa Ntarama bavuga ko kumenya amateka ya genocide bibaho umukoro munini wo guharanira ko u Rwanda rwakomeza kuba rwiza bijyamo ibintu byinshi bitandukanye hari ibyo twirirwa duhangana nabyo nk'urubyiruko kumva yuko hari benshi bahakana genocide ko yabayeho ariko nkatwe iyo uje gusura urwibutso cyangwa ukareba ibyabaye bakakubwira amateka so twigiramo yuko ibyo batubwira ni ukuri ni uruhare rwacu nk'urubyiruko kugira ubukangurambaga kugira ngo tubashe kumenyesha n'urundi rubyiruko kituri inyuma amateka yaranze igihugu cyacu mu rwibutso rwa Ntarama haruhukiye imibiri y'abatutsi basaga ibihumbi bitanu biciwe Ntarama no mu tundi duce tw'akarere ka Bugesera akarere karanzwe n'ubwicanyi bwibasiye abatutsi kuva kera na mbere y'igihumbi 1994 Iradukunda Regis Televiziyo Rwanda mu karere ka Bugesera.